FDR igizwe n'ibice bibiri igizwe igice cya mbere n'abantu barabasirikare n'abanyapolitike babo muri leta yakoze genocide muri 1994 noneho bamaze gutsindwa FPR inkotanyi ihagaritse genocide mu kwezi kwa karindwi 1994 bahungira muri Congo bafashijwe n'ingabo z'Abafaransa icyo ni igice cya mbere ariko bagezeyo harabagiye ari batoya noneho bagiye ari batoya rero bagiye binjizwa mu mitwe ya gisirikare itandukanye FDR yabanjijwe nitwaga ARIR noneho nindi hari zabaye za ruduru nana imitwe myinshi itandukanye noneho abatoya nabo bagiye babinjizamo ingengabitekerezo banahabwa imyitozo ya gisirikare binjira mu mitwe itandukanye ubu ngubu wari wabaye wa FDR bigishwa intwaro bigishwa kurwana bigishwa kwica bashyirwamo ingengabitekerezo ya genocide remereye niyo mpamvu hari abajya bavuga bamwe ngo ariko ngo abantu barabana nta genocide bakoze nibyo hari abatarakoze genocide kuko bari batoya hari n'abavukiye muri Congo ariko binjijwemo uru rwango n'ingengabitekerezo ya genocide bamenyerezwa gukora ibikorwa by'ubwicanyi no guhamagarira urwango icyo ni cyo gice cya mbere icyo abanyapolitike rero nacyo hari abanyapolitike bari muri Congo nyirizina ariko hari n'abandi bari mu mahanga abari mu mahanga bagenda babafasha kubona inkunga mu buryo butandukanye y'amafaranga y'ibikoresho yo kubashakira inshuti yo kubafasha ko amahanga atabafatira ibyemezo hakaba n'inshuti rero zabo nanone z'abanyamahanga ibi ni ibyagiye binagaragazwa n'iriya groupe y'impuguke z'umuryango w'abibumbye zihakorera nubwo hari ibyo bandika bitari byo ariko hari n'ibyo bashobora gucukumbura bakerekana cyane cyane uko FDR ishyigikiwe harimo rero n'abanyamahanga babafasha hari imiryango yo muri gihugu cya Espagne ibafasha harimo witwa Forum pour la paix RGC d'Al Grand Lac harimo n'abanyespanyol bazwi witwa Juan Casoliva n'abantu babafasha gushaka inkunga iwabo mu bihugu by'amahanga ikaza ikagera aho bakorera muri Congo